uriye mukobwa bamunyimye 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 kurango bamumese eh bamukimye se wagiye yo ni wabukubwiye se ko ari amazi ugenda ukavoma hari uko wishakiye bamukimye se n'ifi yo ku soko banzu njumve mama Jeff uriya mukobwa kwa ari wowe musengana uriya mugore ni Maria Magdalena ni Maria nyina wa Yesu ni Maria nde ni Maria nde ni Maria nde abo ba Maria bose bandikaga mu bitabo na ba Esther bose cyangwa se ni tujya mu Rwanda turasanga ni nyina mata za mukarukari cyangwa uyu ngubwiza bwa mashya budashirirora nirongugo uno mukobwa ariko kwagira ngo afite za habu wenda niki niki kamwe mazi muri nkuru nziza nziza nabandi bongiye kwihana se nabandi bongiye kwihana ariko mundi ko kwihana ko binezeza imana mu ijuru wewe bikubabaza guturi mwisi aho tashatama faranga n'icyo kimba bazawe uriya mukobwa icyambere naza kubira Jeff yuko uriya mukobwa yavukanye imwemwe nkiza abagabo baba kiga fiyo hejuru mu misozi umwana bayiki umwana bayiki ko namufuta de muzima abayiki ijambo ntabwo ni hehe ni yabanzubiye Ya, pani ya. Unana bai. Yo na na ko zin Yego. Eh. Ni njewe. Bwenye Matias. Niyo mazina rwose. Umushinga. Yego. Ni Lucy. Munyine umukobwa wanjye yitwa Lucy. Gihozo. Yego. Miliyoni ijana. Hanyuma umukobwa wanjye ngo akajya no kwiga mu Buhinde. Yego rwose. Kubiro. Kuwa mbere mu gitondo nta kibazo nzahagera rwose nzahagera nawe muzanye rwose nzahagera tuzagera rwose kandi tuzagera n'igihe yego murakoze murakoze haywe n'igitangaza pe rwose n'igitangaza ko Yesu yanyinjije Umukawe wera ni ujunyobora uzangezi wanje mwijura maho Mana ni nziza Imana ni gitangaza Mana tugire neza pe Neruta ndi muzima Ako paparo wae wicyaririmba usaba Bibiliya Mama ru nkanguye Uranga hase Oya uraka nimu nakantu ka ukigi Tebu oya nkanguye Tebu ukate babaje wicara anga Nimbo sawe ndamva bimaze kundambi Kwibutarimba ugi bute Arako twari nimba ngira twibutse imana yacu natwibutse iratwibutse no kabyari somazumu Cyangwa mpaguruke natambe Umva unezerewe bite Unezerewe
kuba kubesha n'ubesho ko umeze neza ukaba wishimye bimeze ubuka ni wowe ubuneshejwe nuko ngo ejo cyuma na mungu we bakijijwe nta bindi byakunezeza uretse ibyo mu rusengero birenze ibyo rero kamwe amazi nkuri nkuru nziza nziza n'abandi bongeye kwihana se n'abandi bongeye kwihana ariko undi ko kwihana ko binezeza imana mwijuru wewe bikubabaza guturi mwizi Ako sungu wundi si chumi nungira jesi. Waha wundi uri mkijia batu gira. Batu kwa kema pro. Agaza kataraka nyangama foto. Nga testa siyo done sanse. Ngirichi yose. Tuka bjo heres. Tuka wango we puyu usi. Ndabzi yuka. Buri jaba. Habja hezi. Buri jaba zungu bara mikuru kanyinyini bara mitu kwa. Mva. Bahaja nda gawani sawa mitu unu tukudu foto. Hatu kwa heres. Ndabzi yuka. None ho. Bansawa ni foto ya rusi. Nayo ndayohereza. None igitangaza gihari ni iki? Niki? Nicyo ntegereje nicyo cyaka kumva. Ubu ndumwe mu bapasiteri batoranije yego muri kino gihugu. Babagenera inkunga. Inkunga. Urumva? Amakuru yanyuze sango waragi wagiye kwa nyogosenge sa umva kama gwera mwana inkuru nzi utaruzi waruzi kwa pubu yakijije nekare ko yabaye mu rukore ahubwo naje numva sange yonyine nasigara urumva nge nakwa gukiza gute ko gose nuko naho ari nge waruna ufite n'inyungu cyane ahago nyine uzasanga ibintu byarabaye paradizo basa no gusanga ndi umuririmbyi nabaye cyangwa nk'umuhanzi ku giti cyanjye cyase n'abacurangiye n'ibyo byuma banko rwose uzi ukuntu umukumbi urukumbuzi ni rwinshi oya wapi nabyo rwose urumva se byakunda ubite ubungubu kose ahubwo atazajya n'undi muntu uzakuntwara pe rwose barabambaye kunkunda nyina ko nakizwa aha ibyo bimurire rwose nta wundi wareba ibyo nanjye nibyo nshaka abandi vayo rwose vayo murebeho ntacyo tongera dusubire oke nta kibazo ubu ndi umwe mu bapasiteri batoranije yego muri kino gihugu babagenera inkunga inkunga urumva ko kugira ngo n'udufaranga dupfuye kubaho ashwida ni miliyoni ijana zuzuye burenze wisara madamu wisara noneho Mugashyize kamuraje ankira umujinya w'ejo bundi bya bindi wahoreye. Mugashyize mubwire. None umwana wacu Rusi nawe yabonye buruse. Turumva bazamurihira pakarangirira amashuri yo mu buganga hehe muri kaminuza shaka yose yo mu buhinde. Ngo iki? Yes. Mutaro aho gahurambeshye. Mugashyize mubenya ngo yahute kuje muhambe. Yes we ubusanye tambire nyikorere gute. Koko papa ro. Ah no warangiye. Oh ikara mumbwire ikara. Ari gusembyine. Kunguke. Ugabyo arangiye. No no. Kunguke. Mane yanjye. Kare ga telefone. Usanze ariko nyimara kuyita. Yo bahinzire ngo bani ndirimbo.
numva ncheshe urumeza numva singewe numva minutsi umuntu mujyanye bune wagira ngo ikurota barota ibyo mugira nibyo cyangwa nagari byo muragira ngo urebe uko nigira ashwi imana kuganira twibutse kutwibuka gusa sinari nziko wangirira neza utya yesu sinari nziko wangirira neza utya mubwire mubwire tuhita tuvuga ngo ikintu cyitwa ubukode twabusezeye ubukode bye bye twabusezeye ikindi ibintu byo kurya za kawunga tubivuyeho none ariko akawunga gakomeza amagufa ariko ntacyo kazakomeza y'abandi ntacyo kazakomeza y'abandi nabo bagitangira ubuzima ubu tuseze ibintu by'ubukene kata tugura n'imoto n'ubuzima bushyashya imibereho mishyashya ubu none wajya waba pasiteri nabwo ndi wapfundikanyaga ariko ni imana twategereje imana twihanganye none nabikoze niko kwihangana aricyo gikuru Vugira utumukirisi tutihangana ntagazarya ubuki bwo mu mizinga y'Imana. Uko niko kuri? Paro ndabibonye koko. Imana imbabarire. Naho nagiye mugerageza hose nawe umbabarire. Rwose byabaga rwose. Burya nahitaga nkubabarira direct kuko muri ya ntaga ari byiza yuko umuntu ararana umushinya umushinga ibiki byose. Paulo yaravuze ngo Nezeye umutima wanjye ndumva. Mukabika bya mu mibiri yanyu za. Kigatambuka ndumva ariko umutima wanjye umeze gusa nubwo duhetruye ese ruzima rarya twibutse umusize ku rusengero umusize hehe wakwiringiye imana rwibuhe mukire nabayikoreye ngakorwe n'isoni nzatera tugiye gushima imana rani ugomba kwitera nana umuntu uzantanga gusirimba nzasirimba n'amakaravemo umva ibintu byamaze y'amatyaza muhoro ajya atyaza imihoro n'amapiki nakwa mu baravuze nga ubona akatiye mu cyiciro cy'abakire urabitekereza cy'abakire reka njya kuri umukobwa wanjye rusariye ngo tumubwire ariko ahazira niba yasigaye ku rusengero niba yagiye simbizi ariko arashyira ni ukuza asa n'uguye mu bisubizo kwa kuri ugira iyi nkuru kajya kureba ngo ndereva mubwire inkuru nziza ntabwo nayiherera nuko byarenze umutima wanjye numva ntazi ukuntu bimeze niyo utababwira bazabimenya iyi imana yakwibutse abantu bose barabimenya ibisubizo biragaragara urarega buriya twabaye umwe wabonye ko na Jeff na Seri hari igihe n'umwana w'abana wanakomera ariko ibi rero ni bya bindi biboneka muri Yobu bavuga ngo nubwo itangira ryawe ryaba rito cyane ko bugeni bukeye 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 uzagenda urushaho kunguka ndabibonye bya bindi byose bajya kumbwira gusa nagusabye imbabazi wihangane byarangiye humura nagiye nkubwira nabi reka mumeze ntegure nawe urashaka gukuraho nkagiye mugiye kwa godeliva ubu nona ngiye kwa godeliva ndebe wenda harigihe nahura na rusi nawaze yumviye inkuru nziza Mbese
Kandi warubonye ko na Jeff amaze kwakira gakiza ibintu bimaze kuba neza. Niyo mpamvu rero njya iyo uvuza konsura rwose ndagukunda mba numva nuzi bineza neza umva ndiho ndaduguka. Wowe ndiho ndadukuru dushya. Bana yanjye. Ni umva numva ishya nkuru nta yerana ndavandireka niruka. Buri mari kora ibintu. Umva na pasteur musize muri salo. Nza gutya niruka. Ubwo rero ugende ubiganirize papa Jeff umve ko ari bubyakire nubona ari bubyakire. Dukorera abantu oya muganiriza ahubwo ndamuganiriza kandi batabyanga ntabwo yabyanga ni byiza rwose abana bacu bagende bazakora n'ubukwe bazaga ereka bazazanira abuzukuru ntabwo wanezerwa ndabakeneye ubuzazi tugenye nyine mu rugo nturebe bagiye kujya ku ishuri munasigare ariko munafite abuzukuru ahubwo nibyo reka dusenge n'Imana Imana yadushyigikiremo ebaba we imigisha itembe gutya basoka ayiwe Eu, ndagira ngo nkubwire nti witegure yego kwa gatandatu uzace mu mugi kubera yuko ubu ngubu mfite inkuru nziza chaka kukubwira yewe naho matsiko yawe umva nkubwire mu rugo ubu ngubu ibintu byarahindutse n'uguseka gusa mana yaratwibutse yaradutabaye ubwo sura utazi neza yuko wa mushinga baduhaye miliyoni ijana zose wa undi twiyandikishaga mu myaka 11 ishize no kuvuga nyuma y'ibyo ngibyo kandi bavuze yuko kwiye guhitamo ishuri ushaka ryose mu buhinde ry'ubuganga hanyuma bakakurihira pakurangije kaminuza urumva ko amasengesho yawe rero yashubijwe umva ikindi sutaruzi ubu ngubu namaze kumvikana na cyuma yuko nta kibazo rwose bagushyingira bakagushyingira umukobwa twabashyingira mbese yego nyine urukundo rwanyuweho na Jeff biroroshye ngo batari bakizwa ntabyuzi
ni inkuru ndende ukwezi kumwe maze kwa nyogosenge habaye ibintu byinshi cyane bitangaza by'Imana buryo biba mu mwanya mutoya ni ukuvuga ari se cyumubu yarakijijwe murumva ba muri korale noneho rero na Jeff nawe yarakijijwe ubwo nkubwiye uko baguye uko Jeff yaguye muri koma nuko yavuyemo bagombye kumusengera n'ibiki byose nimba kera uriya muryango baragiraga amahembe simbizi ariko nyine nuko byagenze hanyuma birangira bakijijwe bose ubu rero nta kindi gikurikiyeho nuko bashyingira wisarase twaragiza kubashyingira ahubwo mukobwa wanjye mukaguruka ni Yuderi ujyanye na Jeff nyine kuko nyine na se wa Jeff yaravuze ngo ubwo ngubwo nyine ngo umuhungu we yakwicwa n'agahinda cyumu amushakira ishuri wenda zaba yiga bya bindi byo gupima imihanda nimba ari byitwa civil engineering ntabyo nzi hari ibyo bubaka hari n'ibyo bapima imihanda ntabwo mbyibuka uko bitandukanye neza ariko nyine azaba yiga ibyo gupima imihanda ngaho imihanda izaca bya bindi by'imihanda bashinwa bubaka noneho rero ngo turabakorera ubukwe hanyuma mugende muzagaruke mutuzaniye abuzukuru nyine nawe urabyumva gusa nyine mutazabita ya mazina ya ruguru iriya ngo cwinguhungushwe ashwida uzamwite bite muhoza gisubizo niyo yabivuze izabikora ibintu amazina ya ruguru iriya sawa nakubwira byinshi ariko nibyo ngibyo ubwo tuzahura kuko nanjye na nyoko tuzaba turimo tujya kudeduwa n'imodoka yacu kugira ngo se ubuzima buracyari bwa bundi mana ni nziza imana ni igitangaza imana ni imana ishobora byose sawa rero yego maze usuhuze vere Diana nyoko senge rwose nawe simuherutse aracyakunda gusengera mu butayu sawa reka mbe nkuretse rero sawa bye kananjye neza mama room none se bimeze bite ra tebuka shyiramo imbaraga nyinshi ibintu dufite gukora mu gihe byinshi shyiramo imbaraga none se ubu dufite ibintu byinshi byo gukora muri kino gitondo byibura tugomba guca kujya kudeduwa n'imodoka yacu yego twarangiza Rusi yagiye muri bya bintu by'ibyangombwa Rusi yagiye mu byangombwa za visa byose abirangiza noneho rero turashaka kumucaho tukamugurira n'ibirongorano mu bukwe bwe na Jeff noneho ku buryo ibintu byose bigenda bikajya ku murongo gutyo neza ahubwo icyo nakubwiraga iby'inzu nako tuzaba tubitekerezaho nyuma reka paparusi ibi byose mba numva meze nk'urimo kurota rega yewe imana gusa imfashe niba ari no kurota sinzicure yashwida ahubwo ntabwo uri kurota muze twese turasinzire none urareba turi mu buriri iby'imana yakoze yarabikoze kandi nibyo rwose pe none ibyanyabyo mbonye yuko nta kintu cy'ingenzi mu buzima ahubwo ukomeza icyo wamenye cyo kora nitwa misioneri Kiza Benjamin turamenyeranye kuri channel yacu ya VPM SPS turabasaba gukora subscribe share na comment kuri channel yacu ya VPM SPS tubafitiye byinshi nanone tubategurira byinshi tuzi neza yuko mwakunze filime yacu ukuri namenye tubafitiye izindi nyinshi imbere nimukore subscribe mukore like mukore comment kandi musharinge ku nshuti n'abavandimwe nimba wifuza kureba video zacu nyinshi nta kabuza urakanda hangaha hanyuma kandi nimba nanone wifuza gukomeza kubana natwe urakora subscribe wibuke gukanda kuri kariya kantu kameze nk'inzogera kugira ngo n'izindi zose zijye zikugeraho kandi zikugerereho igihe turabakunda cyane